Nanone reka tugusuhuze bwana Omar uri Goma, umeze ute? Meze neza, meze neza. Yego, none aya masaha ku isaha y'isaa cyenda ku isaha y'isaa cyenda ndavuga bari mu bice by'uburasirazuba bw'u Rwanda nka Tanzania ndetse na Uganda majyaruguru, ariko kandi ni isaha y'isaa 8:15 masaha y'i Kigali, ari nayo masaha y'i Goma. Aka kanya tuvuga tutakesha tuzi ukwezi kwa 11, hari amakuru akomeye cyane ari kuvugwa i Goma. Nubwo iyi ndambiri yuko nyakubaza, ndaza kukubaza ni si none aho ngaho i Goma hari umwuka umeze ute mbere ko nkubaza kuri aya makuru ariho muri aka kanya? Kugeza ubu ngubu situasiyo ni nziza, urebye hano situasiyo ni nziza kubera yuko ni amasaha nyine abantu baba bakiri mu kazi kabo, ubona yuko bafite kuraje. Ariko nanone ni situasiyo muri iyi minsi iteye ubwoba bitewe no kubona muvoma y'ibikorwa bya gisirikare bitandukanye kurinda umutekano. Ngira ngo sinzi nimba inahari nkatwe aho ngaho iwanya hari nkatwe, twe dutinya inzego, dutinya inzego. Iyo tubonye inzego zishinzwe umutekano umuntu atekereza yuko ari ibindi byaba bigiye kuba bitandukanye, naho ngaho ubwo hano inzego z'umutekano ni inshuti y'abaturage. Twebwe dutinya inzego cyane, ubonye inzego ufite ubwoba cyane, uvuga uti aranca amafaranga, wenda nimba hari ikosa mbonyeho cyangwa se nimba bari kurinda umutekano muri ubu buryo isaha n'isaha, hari ikintu kibi cyagiye kuba. Twe dutinya inzego cyane. Okay, tukivuga ku bintu by'inzego rero hari amakuru navuga ko ari amakuru akomeye. Hari tariki 31/31 habaye imirwano ikomeye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bice bya Kibumba, ahabaye imirwano ikomeye cyane amabomba adasanzwe, ndetse niho FARDC yakoresheje imbaraga z'umurengera ikoresha n'indege suko y'25. Ariko hari amakuru avugwa yuko imwe mu ndege za FARDC yari yazanywe muri ako gace yakubiswe igisasu ku ibaba ikagenda irimo gushya, bakajya kuyisukira amazi nanone nk'uko byigeze kugenda igihe bayinyuzaga hejuru ikirere cy'u Rwanda ngo na M23 byarabikoze. Ibyo bintu byabanje kuvugwa tugira ngo ni bimwe byabereye mu Rwanda, twanga no kubiha agaciro cyane, ariko ayo makuru yakomeje gutrendinga cyane cyane mu social media y'inaha ngaha, ndetse no ku maradiyo cyane cyane nka za radiyo Kivu. Hari radiyo yitwa Kivu Press, hari izindi radiyo nka radiyo Kapi nazo zivugira hano cyane rwose muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, niho bari barimo bakora ubwo busesenguzi, niho nabyumvishije. Bavuga yuko ngo Tsukuyi yakubiswe, ariko ahubwo ngo kugeza ubu ngubu hakaba hamaze kugezwa izindi ndege zisimbura ngo nyinshi. Noneho naje kubaza rero umuvandimwe uturiye hafi y'ikibuga rwose, kuko nanjye n'ubundi ni hafi aho ngaho nkorera, ambwira ko ibi bintu ari byo, hari indege nyinshi za gisirikare. Nari nabanje kugira ngo ni zimwe nakubwiye mu gitondo zazanye Sadek, ariko ngo ntago ari zo, ahubwo ngo ni izindi noneho zije mu ntambara bikomeye. Yego, kuko banavuze ko izi ndege ngo ziyongereye kuva ku itariki ya mbere, kuko ku itariki ya mbere ngo hari izindi zarashe mu gitondo cya kare muri utwo duce twa Kibumba cyakora 23 ngo nayo ikomeza kwihagarara ivuga ko izahangana nazo, yewe byaba na ngombwa ikaba yanazimanura iyo ikomeza kugenda ivuga ko itaterwa ubwoba n'izo ndege za soko 25. Ariko se abahari koko babona M23 y'u Rwanda mu buryo bwa kinyamwuga imbere y'izi ndege za FARDC, tuzi neza ubuhanga bwazo. Oya, ibingibi byo ni ibintu byigaragaza cyane, bitewe n'uko ngira ngo murabizi FARDC ijya kurwanya M23, ariko kugeza ubu ngubu M23 ifite igice kinini cya Rutshuru ndetse n'igice cyo muri teritwari ya Nyiragongo. Rwose M23 yo irarwana pe, ikigaragara ni uko irwana abaturage baba bari muri biriya bice. Iyo bahunga cyane nibo wumva bavuga ubuhangange bw'iyi M23 rwose
turwahira rwana cyane mu gitondo tuvugana sinakubwiye ibiri kuba inaha aho abaturage bari kwiramanta kuri leta bavuga bati kubera iki iyo muventura mutayirukanganye ngo mugeze byibura nka zabunagana dore ko bunaganaho yahafashe neza rwose hayobora ibyo ngibyo nyine bikaba leta nta kintu bisobanuraho muventura irarwana cyane ahubwo ni ibintu nyine bihora bitungurana sinzi nimba mwebwe bitabatungura kumva umutwe w'inyeshyamba urwanya abantu twe turimo turabyita cocktail y'igisirikare kiri hano muri Goma birenga bingahe FDLR FARDC Abarundi Wazalendo Wagina mbese ni uruvangitirane urumva duhora twibaza ubundi yewe muventura ifite imbaraga zingana gute ariho rero abaturage bahita bibaza bati ubundi iyi leta iki gisirikare cya leta ntigishobora kuba kiri no kugambanira igihugu ntigishobora kuba kiri kugambanira uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakazagumamo intambara z'urudashira ibintu nk'ibyo biba biri mu baturage birumvikana rero iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kivuga kongera indege z'intambara bivuze ko zirenze eshatu mujya bakomeza gukoresha indege imwe bibaye mu gihe nanone ku kinyamakuru kimwe mbona cyane cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuze inkuru muri ubu buryo banditse bati ibirindiro cyangwa se base by'abacancuro Wagner baje bavi buraya byarahitwa Kanyamahoro ho muri territoire ya Nyiragongo mu ntara kivuye amajyaruguru mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byarasenywe mu ntambara ziruka hagati ya 2023 na FARDC nkuko bizwi Wagner bageze muri Kongo Kinshasa ku busabe bwa leta ya Kinshasa aho babashije ngo babifashije ngo baje kubafasha guhangana na FDLR bafatanije 2023 ubu bafatanije FDLR FARDC na Wazalendo ndo ati nyuma yuko rero biriya birindo bya Wagner byari bimaze kuraswaho bigasenyuka bura butegetsi bwa Kinshasa ngo binyuze muri minisitiri w'itumanaho akaba n'umuvugizi wa guverinoma ya Kinshasa ngo yatangaje ko biriya birindiro ko byaba byasenywa na M23 amakuru y'ukuri rero agera kuri iki kinyamakuru cyane kirwa muri Republika ya Kongo kitwa Minembwe Capital News ngo nuko ibirindo bya Wagner byasenywe n'ibibombe ahubwo by'ingabo za FARDC nkuko nubundi kiriya gisekeye cyane Republika na wasako ngo bise ngo cyakisekete giheruka kurasa mirindiro by'ingabo z'umuryango wa Yase ngo kica umusekeri wo muri urya muryango waje ava mu gihugu cya Kenya ati si ingabo za Kenya gusa zo muri Yase zarashweho na FARDC ngo dereke mu niza Uganda zarashweho ubushize ngo zirasirwa mu bice bya territoire ya Rucuru aho byatangajwe ko bari muri ziri yangabo nyine bakomerekejwe n'ibyo bisasu amakuru akavuga ko biriya birindiro bya Wagner ko ari byo byabikwagamo drone zikoreshwa na Wagner ndetse ko kandi Wagner yabikaga muri ibyo birindiro imbunda zabo za blende n'ibindi bikoresho byinshi by'igisikare ariko ubu byabirindiro ngo byahindutse umuyonga ibi birindiro ngo kandi bikaba byarasenyutse mu ntambara yamaze iminsi itandatu yikurikiranya muri grupo ya Kibumba na Buhumba byo muri territoire ya Nyiragongo niko kicyuma ku rwandi ariko se mu by'ukuri ibi bintu byaravuzwe kandi ni ukuri aho hantu ni Kanyamahoro Kanyamahoro niho hari ibirindiro by'iyo Wagner Group ndumva icyo kinyamakuru byo nta n'ikintu rwose cyashigaje ibi birindiro byo rwose byararashwe ahubwo bamwe bavuga ese ni ubuswa bwa FARDC cyangwa ni ikindi kintu cyabaye amakuru rero irakomeje gucicikana n'ubundi mu baturage njyewe abo dukorana cyane cyane abo tuba turi kumwe yaba ari aho mba ndi ndetse mu kazi henshi hatandukanye nimba ari ugutebya byo sinamenya ariko barimo baravuga yuko ngo ikintu bino birindiro byabize bamwe baravuga ngo ni ubuswa bwa FARDC yateye ibisasu nabi ariko abandi bakavuga yuko ari umujinya w'umuranduranzozi bitewe n'uko ngo iyi Wagner Group yarwanaga kinyamwuga iyo ngo yafataga intambara ikayirwanira nyine nko kurwanisha ikoranabuhanga urumva bo babaga bicariye bohereza drone babazanira amakuru babereka mujye gutera ibisasu aha ngaha bakabereka bimeze gutya na gutya noneho ngo haza kuvamo umusirikare mukuru wo muri FARDC aravuga ati aba bajinga barimo baradufasha intambara
Mbese muri make nuvuga ngo Wagner Group bari nk'aba komanda bashe komanda shefu bicariye ku gatebe maze bagakubitaho katakone mu kirere bakagenda bareba amafoto yawe 2023 iri maze ubundi bagahita atanga raporo kuri Wazalendo ne Fard des Atene mu gende mu murase yari mu kagace nyina 2023 iri ubwo byo kabatera uburakari ibyo ngibyo rero ngo bikabatera uburakari rwabaga bari ko nyine Wagner Group ari igisirikare kizi kurasha kizi kurusha bumva yuko nyine intambara ari ukurasa ari ugukubita isasu ari ukunaga nyine cyangwa gutwika ibintu nk'ibyo noneho bo babona barimo bararwana ibintu nyine bitari byo gukoresha imbaraga ahubwo bakoresha ubwenge ibyo ngibyo rero ngo FARDC n'ibyo ngo biza kurangira n'ubundi nayo ikoreshamo igisasu kubera umujinya ngo uwo musirikare mukuru wari uyoboye urugamba muri kiriya gihe kugeza ubu cyo koze ntago ndamenya ngo uwo ni nde niba yaba ari gavana wenda w'intara kiri umwami nimba yaba ari ndetse sindamenya ngo bimeze gute mu by'ukuri ni nde wabitegetse ni nde bimeze bite ni ukuvuga ngo ubwo M23 kuba yarashinjwe kuba yarasa muri iki kigo cya Wagner Group biramutse ibaye ari byo nanone ryaba rigiye kubiherezo rya M23 kabaraka gakomeye cyane kuri yo rwose Wagner Group ni umutwe washinzwe n'umutetsi wa Putin Prigozhin naherutse gupfa azize guhanuka mu ndege nk'uko byatangajwe ndetse kuri uyu mutwe ukaba uri munsi kwa President Vladimir Putin cyane ku buryo bukomeye ndetse na kare ariko wasanzwe umukorera none kuba Putin yakumva yuko M23 itangiye kumukora mu jisho nako byo bijye gutuma cyakindi yabwiye Tshisekedi yuko bazaba ikoresho byose bishoboka byose gangana na 2023 ngo nabayiri inyuma bya bigiye kuba mununiho mu buryo bw'imbaraga zidasanzwe na magingo yangaka tuvugana nkuko twayibonye mu gitondo ko SADC yageze muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kandi ubwo byo muri SADC bifite komanda ariyo Afrika y'Epfo ari inshuti magara ya Putin nako bagiye gukorana mu biganza maze undi bagafatanya M23 bakayigisha ABCD hari icyo wenda njyewe nahita nemera gutyo kubera yuko nanone ugereranyije intambara Putin arwana n'aka ngaka kaba ari akana cyane ntekereza yuko ibyo byaba ari nko kwicisha isazi inyundo ntago rwose ntekereza yuko Putin yakohereza igitero kije kurimbura M23 ibyo byaba ari nko kwicisha isazi inyundo ikindi wenda uvuze kuri uwo muyobozi wa Wagina ngo wapfuye sinigeze kumva yuko ibyo bintu ngo ari ibihuha nabyo ngo ari ibihuha ngo atapfuye ndetse agasohoka n'akavideo arimo agenda rwose avuga yuko ngo akiriho ngo ari plan kirabiki ariko simbizi ngecyo nayo nshatse kuvuga no kubijyanye n'umutekano w'ahantu ntago ntekereza ko Putin yahita aza guhita arangiza iyi ntambara gutya ibi byaba arimo kwicisha isazi inyundo rwose kubera yuko byagiye n'ubundi byikangwa ngira ngo M23 ikimara kugaruka igitangira n'ubundi rugamba irimo kugeza ubu ngubu itari yava mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo gihe Tshisekedi yasuye abantu benshi cyane ndetse harimo na Putin kugira ngo munabyibuka igihe Emmanuel Macron yazaga hano akabwira Tshisekedi yuko ibintu byose ari wubica bikini bicyakazamo ibintu by'uburakari cyane ariko icyo gihe abantu bari bageze ubwoba ntekereza yuko n'ibihugu bya East Africa byari byatangiye kugira ubwoba bivuga biti ahubwo Tshisekedi yegereye kuri Putin birarangiye ariko nta kintu kigeze kiba ntekereza ko rero n'ibi ngibi byabaye nsakantu kamuhabura nsakantu katuma kiruha mu mutwe ukurikije n'intambara imumereye nabi yo muri Ukraine ariko ubwo ku rundi ruhande ku baturage bari muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bumva 2023 bakumva Wagner Group ndetse iki kigo cyangwa se ibirindo bya Wagner Group bikaba byarashwe ndatekereza ko byanze bikunze hari impungenge bibateye ni hari urwikango cyane cyane wenda ku badakora amanalize menshi ariko uko byasa kose urange wenda umaze kujya ndeba kenshi cyane ibintu bijyanye na politike ntago nahita numva yuko birangiye ariko ubwo ubwoba burahari kuko n'ubundi iyo wumvishije iyo wagi nawe uhita wumva ugize ubwoba naho ubwawe uratikiruka mvuga uti se koko ijike ari nabyo rero abantu batangira kandi kwibaza uti ubundi ko imaze igihe nayo ikaba itavana M23 ubundi iyo imeze gute ariko urumva n'ubundi bimaze kumvikana uburyo cy'iyo ikora intambara yayo itanga ibitekerezo ari nacyo gishobora kuba cyatumye
irashwaho na EMA na FRDC itanga ibitekerezo itanga amakuru itanga uko ibintu byagakozwe iyo urebye ntabwo igenda ngo ijye kurasa Yego muri make rero nkuko twarimo tubivugaho ubwo kuba FRDC yabayongeye indege z'intambara no kuba kandi Wagner Group yakongera indi kisuganya kongera bakumvikana na FRDC ibyo bapfaga bikaba byavaho byabije kongera imbaraga ku buryo barinda Goma ntibe yafatwa na 23 nubwo 23 yavuga ko itafata Goma ariko biramutse bitagenze gutyo 23 yabonye inzira yo kubanyuramo maze ubundi kigira imbere ye boriko ikigaragara cyo izo ndege koko rwose ni zageze mu mujyi wa Goma kubera yuko hari n'izindi za gisivile zagiye guparikwa hitwa Kavumu aho ni muri cyo y'amajyepfo kandi muri wundi muri cyo y'amajyepfo ngaho ku icyo kibuga cy'indege hari haparitse izindi n'undi za gisirikare ngenyeka ko izi ngizi zaje Goma ari zanaturutse hariya rwose muri cyo y'amajyepfo Yego reka tugushimire kandi nkuko ubitubwiye urakomeza kugenda udu update zibiraho ngaho ikindi kandi nuko kwifuriza amahoro n'amahirwe murakoze murakoze yego